Turareba Pasika niki? Turareba ishusho ya Pasika mu mateka ya Bibiliya yose. Gatatu, Pasika twe nk'abera b'Imana yatumariye iki? Pasika yakorewe ku cago ca 10. Kuri kalendare y'Abaroma Pasika ba mu kwa 4, Pentecote ikaba mu kwa 5 caga mu kwa 6, noneho Noel ikaba mu kwa 12. Mu Bayuda Pasika iba mu kwa 2, Pentecote ikaba mu kwa 3, Noel ikaba mu kwa 9. Mose ntabwo yazutse, William Marion ntabwo yazutse, Madame White ntabwo yazutse, Mahome ntabwo yazutse, Charles Tazurusere ntabwo yazutse. Gusenga everyday, gusenga buri munsi. Nusenga uzanesha, nunanigwa gusenga uzaneshwa. Senga kakwihebura kandi reka kurira, yayindi yatura rataro bijyanye reka kwihebura kandi reka kurira, yayindi yahungana ana bijyanye n'ijya Pasika nziza ku nshuti zacu za gusenga everyday muri ku mpande zine zitandukanye. Abantu muri mu Rwanda tubifurije Pasika nziza, abari mu Burundi Pasika nziza, abari mu biyaga bigari mumva ikirundi n'ikinyarwanda tubifurije Pasika nziza, abari muri Amerika, abari mu majyaruguru majepfo za Canada he tubifurije Pasika nziza, abari mu Burayi tubifurije Pasika nziza, abari muri Aziya tubifurije Pasika nziza, abari muri Australia tubifurije Pasika nziza. Nawe pasiteri tukwifurije Pasika nziza. Mu gusaza muri kumwe nanje Manirakiza Edouard. Imana iba umugisha. Pasiteri watangira usenga Imana. Mana turagushimiye, turaguhimbaje ugize neza. Waravuze ngo umwana w'umuntu atatugwa n'umutsima gusa, ahubwo azatungwa n'ijambo riva mu kanwa k'Uwiteka. Ndagushimiye kuri kumwe natwe, ndagushimiye kuratangirana natwe kuri iri jambo tugiye kugeza kubera baturi isi yose. Ubutumwa bwiza bwamamare nk'uko isezerano ryawe rivuga, ngo waraduhamagaye kandi uhabwa ubutware bwose mu ijuru no mu isi. Natwe uratubwira ngo tugende mu mahanga yose twamamaze ubutumwa bwiza, duhindura abantu kuba abigishwa bawe. Iki gihe nico kigeze rero cyo guhindura abantu bose abigishwa bawe. Ndagushimiye kuratuyobora, ijambo ryawe rikaba ijambo rihindura, ijambo rikomeza, ijambo rihembura, kugira ngo ubwoko bwawe rushoho kwitegura kugaruka kwawe, maze mu gihe gito bose bazagusanganire bataguye isari. Ni mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amena. Tugiye kuganira hamwe ubutumwa bwa Pasika, ubutumwa bwiza bw'uyu munsi. Luka 24 umurongo wa 34 aravuga ngo bumva bavuga bati nukuri umwami Yesu yazutse ndetse yabonekeye Simoni. Nukuri umwami Yesu yazutse. Yesu nk'umutambyi ukomeye kandi w'ibyo twibwira kandi tukabyatura, ni umutambyi ukomeye usumba abandi batambyi bose. Ijambo ry'Imana rukavuga ngo nukuri umwami Yesu yazutse ndetse yabonekeye Simoni. Turareba Pasika niki? Turareba ishusho ya Pasika mu mateka ya Bibiliya yose. Gatatu, Pasika twe nk'abera b'Imana yatumariye iki? Nibyo bice bitatu tugiye kuganiraho. Igice cya mbere, Pasika niki? Hariya mu Kuva igice cya 12 ku murongo wa 13 haravuga ngo nanje ubwo nzabona amaraso nzabanyuraho. Pasika biva mu ijambo ry'Iheburayo rivuga ngo pasaha, bisobanura ngo kunyuraho cyangwa gusimbuka cyangwa gukikira mu buryo bwo kurengera. Ahangaha rero iyo ari ugukikira mu buryo bwo kurengera bisobanura ngo hari igipfa mu cimbo cy'icarengewe, nk'uko natwe twari dukwiriye kurimbuka, ariko Yesu Kristo akemera gutanga ubugingo bwe mu cimbo cyacu kugira ngo tubashe kubaho. Nuvuga ngo ahinduka igitambo cy'iteka. Ahangaha rero pasa bisobanura ngo kunyuraho, gusimbuka mu buryo bwo gukikira.
iyo uhuye n'ikintu giteye ubwoba ari nk'inzoka iri mu nzira cyangwa ari nk'intozi ziri mu nzira ukazisimbuka, ntabwo uba uzisimbukishijwe n'imbabazi, ahubwo uba usimbukishijwe n'ubwoba. Icyo gihe ntawe wabyita Pasika bavuga gusimbuka mu buryo bwo kurengera, kuko Pasika ni ugusimbuka ariko mu buryo bwo kurengera. Aha ngaha iyo umwana muto w'inshuke yicaye ukabura aho unyura, iyo ubonye ugiye kumukandagira urasimbuka. Iyo usimbutse hari icyo ubasha gukandagira, ushobora gukandagira imbere ya wa mwana nk'inkoko iri mu magi, ukanga gukandagira umwana ariko ugakandagira inkoko. Ubwo icyo gihe kuko wa mwana arokotse akaba arengewe, ya nkoko ibimubereye igitambo ikaba ipfuye mu cyimbo cya wa mwana wari gupfa iyo umukandagira. Ubwo icyo gihe Pasika bisobanura ngo gusimbuka mu buryo bwo kurengera. Ntari ugusimbuka mu buryo bwo gutinya, ahubwo ni ugusimbuka mu buryo bwo kurengera, ugasimbuka bitewe n'imbabazi. Aha ngaha rero ishusho ya Pasika ku ngingo ya 2 yabaye muri Edeni. Itangira igice cya 3 umurongo wa 21 haravuga ngo Uwiteka Imana iremera Adamu na Eva imyambaro y'impu irabambika. Bisobanura ngo igice cya 3 umurongo waho wa 8 havuga ngo bumva imirindi y'Uwiteka imanuka muri yangobyi mu mafu ya nimusi. Ijambo ry'Imana riravuga ngo Adamu na Eva bihisha amaso y'Uwiteka. Ubwo ni ukuvuga ngo iyo mirindi imanuka Adamu na Eva bari bakwiye kurimbuka, ariko Imana kubw'imbabazi zayo irabarengera. Ubundi kuvuga ngo Adamu rihe si uko Imana yayiyobewe aho Adamu ari, ahubwo yashaka kugira ngo Adamu yihane yisubireho, noneho Imana imubabarire. Ariko kuko Adamu yishe imirindi y'Uwiteka, imbabazi z'Imana zisumba byose, kuko igihano cy'Imana ntabwo gisibanganya imbabazi. Uwiteka imuremera imyambaro y'impu irabambika we n'umugore we. Bisobanura ngo bari bakwiye kurimbuka kuko bari bakoze icyaha, ariko Uwiteka abona ko atari byo ngo barimbuke, ahubwo ibagirira imbabazi. Ariko bisaba kugira ngo itegure itungo mu cyimbo cyabo, ari ryo ribasha gupfa mu cyimbo cyabo. Rya tungo ryabazwe rihinduka igitambo, noneho ryo rihasiga ubuzima, ariko Adamu na Eva bararokoka, ya tungo ribabera igitambo, noneho Imana irabambika. Kuko ijambo ry'Imana riravuga ngo bamaze gukora icyaha, ijambo ry'Imana riravuga ngo amaso yabo arahweza, bamenya ko bambaye ubusa, badoda ibibabi by'imitini, biremera ibicocero. Bisobanura ngo nta wabasha kwiyambika atambitswe n'Uwiteka, nta wabasha guhisha isoni z'ubwambure bwe atambitswe n'Imana. Isoni z'ubwambure ni isoni ziva ku cyaha, kandi ubwambure buhishwa n'Imana ubwayo, kuko umuntu ubwe ntiyabasha guhisha isoni z'ubwambure bwe, ariko Imana ubwayo niyo yemeye gutanga igitambo kugira ngo ishake imyambaro y'impu ibambike, noneho bakire za soni z'ubwambure. Iyo ni ishusho ya Pasika ya mbere yabaye mu ngobyi ya Edeni. Intambwe ya 2 ya Pasika yabaye Abisirayeli bagiye kuva mu Egiputa. Uwiteka Imana abwira Mose na Aroni ngo ku munsi wa mbere, mu kwezi kwa mbere, uzaba ukwezi kwa mbere mu myaka y'igihe cyose. Noneho Imana yari ishaka gutegeka uko Abisirayeli bazava mu Egiputa. Ahangaha aravuga ngo mutegure noneho ku munsi wa 10 umwana w'intama, noneho muwutegure muwurindize ku munsi wa 14. Wa mwana w'intama cyangwa umwana w'intu utaramara umwaka, naco cari igitambo cyashushanyaga ca kindi cabereye mu ngobyi ya Edeni cyo gucungura umwana w'umuntu. Abisirayeli bari barasenze ibigirwamana bari mu Egiputa, ariko Uwiteka amaze kubahamagara kugira ngo baje mu gihugu Imana yabasezeraniye, yanga ko binjirana mu gihugu c'isezerano ibitekerezo by'ibigirwamana. None ishaka kurema ikintu citwa Pasika, ikore banje gukoresha ibimenyetso. Pasika yakorewe ku cyago ca 10. W'icago ca mbere amazi yahindutse amaraso, icago ca 2 igihugu cyose cuzura ibikeri, icago ca 3 igihugu cuzura inda, icago ca 4 igihugu cuzura ibibugu, icago ca 5 igihugu giterwa n'iragara n'indwara y'inka, 6 noneho haba ibisebe, 7 haba icago c'urubura, 8 haba icago c'inzige, 9 hacura umwijima, 10 haba gupfa kw'abana b'imfura.
ahangaha rero abisirayeli biteguye kugenda kugira ngo bave mu Egiputa. Uwiteka Imana yahaye Mose na Aroni amabwiriza yo gutegura Pasika. Pasika agomba gutegurwa muri ubu buryo, kwari ugushaka umwana w'intama urengera, umwana w'intama ubasha gucungura, bakawutegura. Ijambo ry'Imana ravuga ngo utagira inenge ariko utaramara umwaka. Noneho rero icyo gihe ku munsi wa 14 w'uko kwezi, inzu baririyemo umwana w'intama cyangwa umwana w'ihene, ijambo ry'Imana riravuga ngo niba inzu ibaye nto, wa mwana w'intama bariye ntibagomba kurya utetse cyangwa ari mubisi, ahubwo bagomba kurya izokeje. Ariko hari igihe inzu yabasha kuba nto, amabwiriza aravuga ngo bahamagara abaturanyi basangire n'abo baturanye. Bisobanura ngo kuko umwana w'intama washushanyaga Yesu Kristo, iyo wakiriye Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza, ukaba wumvise ubutumwa bwiza bukiza, nawe isezerano n'inshingano ni ukubigeza ku bandi. Nicyo cyashushanyaga ko niba inzu ibaye nto yo kuba yambara umwana w'intama, noneho basangire n'abaturanyi. Ubutumwa bwiza twumvise tukwiye kubusangiza abandi, kandi niyo nshingano Yesu Kristo yadusigiye, ubwo yavuga ngo nahawe ubutware bwose mu ijuru no mu isi, namwe mugende buhindura amahanga yose. Na Pawulo arabivuga muri Timoteyo ya 2 ibice 2 aravuga ngo ibyo wanyumvanye imbere bahamya benshi ubigeze ku bantu bo kwizerwa babasha kubyigisha abandi. Nuvuga ngo umwana w'intama nuba muto, abantu basangire n'abaturanyi, bishushanya ngo niwumve ijambo ry'Imana rikiza urigeze ku bandi, nabo ribahesha ubugingo buhoraho. Ahangaha rero ijambo ry'Imana riravuga ngo mufate kuri ya maraso muyasige ku nkomanizo zombi no ku ruhamo rw'umuryango. Igihe noneho nanje nzategura naje kurimbura abana b'imfura b'Abanyegiputa n'uburiza bw'amatungo n'ibigirwamana byabo, nzareba amaraso nanje nzabanyuraho, nta cago kizagera ku Bisirayeli na hato. Yari indahiro y'Uwiteka ivuga ngo nimbona amaraso nanjye nzabanyuraho. Ahangaha rero amaraso yari yo gucungura. Ijambo ry'Imana ravuga ngo wa mwana w'intama bateguye bagombye kurisha imitsima idasembuye n'imboga zishariye. Ahangaha imitsima idasembuye yashushanyaga ukuri no kutaryarya, naho imboga zishariye kwari ukugira ngo igihe cyose bari mu rugendo n'igihe bazaba bageze mu gihugu cy'isezerano baje bahora bazirikana wa mubabaro bagiriye mu Egiputa bwa busharire bw'uburetwa. Nizo mpamvu Uwiteka Imana yabahaye gukoresha imboga zishariye kugira ngo bibuke umubabaro bagiriye mu Egiputa. Na umwana w'intama washushanyaga Kristo Yesu. Ijambo ry'Imana ravuga ngo nanje nimbona amaraso nzabanyuraho. Igihe cyo kurimbura abana b'imfura b'Abanyegiputa n'uburiza bw'amatungo n'ibigirwamana byabo, nanje nimbona amaraso kweri yategetse ngo basige ku nkomanizo zose mbi no ku ruhamo rw'umuryango, nzabanyuraho. Bisobanura ngo nzabasimbuka, nubwo mwakoze ibyamusenga ibigirwamana mukwiriye kurimbuka, ariko nzabanyuraho, nta cago kizabageraho ngo kigire icyo kibatwara na hato nimbona amaraso. Ahangaha rero hari igihe Abisirayeli basize amaraso ku nkomanizo no ku ruhamo rw'umuryango, ariko abandi barabisuzugura. Uwabisuzuguye yarimburanywe n'Abanyegiputa. Ariko hari igihe Umunyegiputa yabaga ari inshuti y'Umwisirayeli, Umwisirayeli akamwosha ati nawe siga amaraso ku nkomanizo no ku ruhamo rw'umuryango. Uwiteka Imana igihe azatambuka ni marayika murimbuzi, nareba amaraso azabanyuraho, ya maraso abarengere, kubera igitambo cyamennye amaraso ari itungo ryabazwe. Ahangaha ijambo ry'Imana riravuga ngo menye neza yuko Uwiteka Imana atarobanura ku butoni, kuko iteraniro ry'Abisirayeli ryahurukanye na bamwe mu Banyegiputa basize amaraso ku nkomanizo no ku ruhamo rw'umuryango. Risoza rya jambo Petero yavuze ngo ibyakozwe n'intumwa ibice 10:34 ngo menye neza nuko yuko Imana Uwiteka Imana itarobanura abantu ku butoni, ahubwo mu mahanga yose umuntu wubaka Imana agakora ibyo gukiranuka iramwemera. Bisobanura ngo n'Umunyegiputa wasize amaraso ku ruhamo no ku nkomanizo zombi z'umuryango yararengewe, marayika murimbuzi ubwo yatambukaga na wamunyuraho.
pasika bisobanura ngo pasaha, bisobanura ngo kunyuraho mu buryo bwo kurengera. Abisirayeli bari bakwiye kurimbuka, abisirayeli bari bafite imitima yinangiye, abisirayeli ntibari bagombye no kuvugana n'Imana ngo ibashorere mu butayu hose, ariko ijambo ry'Imana riravuga ngo ngiye gukoresha pasika kugira ngo mbanyureho. Ibi byabaye mu kwezi kwa mbere. Ubu kwezi kwa mbere bakwita kuva 23:15 babita Abibu cyangwa Nisani muri Nehemiya 2 umurongo wa mbere, niko kwezi kwa mbere kuri kalendare y'Abayuda. Nizo mpamvu kuri kalendare y'Abayuda pasika iba mu kwa mbere tariki 14 nimugoroba bagakora imihango yo kubikira umwana w'intama, bakawusangira iryo joro. Kuri 15 akaba ariho noneho umunsi mukuru w'ibirori, nk'uko Pentekote iba tariki 6 z'ukwa gatatu, kuko bari iminsi 50 kuva ku munsi bubikireho umwana w'intama. Pentekote rero ikaba kuri tariki 6 z'ukwa gatatu, ubwo Noheli ikaba mu kwa 9. Nukuvuga ngo kuri kalendare y'Abaroma pasika ba mu kwa 4, Pentekote ikaba mu kwa 5 cyangwa mu kwa 6, noneho Noheli ikaba mu kwa 12. Mu Bayuda pasika iba mu kwa mbere, Pentekote ikaba mu kwa 3, noneho Noheli ikaba mu kwa 9. Ahangaha noneho rero bivuga ngo kuri tariki ya 14 umunsi wa 14 w'uko kwezi bubikira umwana w'intama, kwari kugira ngo acungure abisirayeli. Uwo mwana w'intama gihinduka igitambo. Mu ngobyi ya Edeni hari itungo ryabazwe kugira ngo imyambaro y'impu iboneke, kuko bari bambitse ibicocero. Bigaragara ko umwana w'umuntu wakoze icyaha atabasha kwiyambika. Uwakoze icyaha ntabasha kwikiza isoni z'icyaha yakoze, kereka Yesu Kristo mu maraso ye nibwo abasha kuhagirwa agakira icyaha yakoze. Abisirayeli nabo ntibari bagomba gukira icyaha, ariko imbabazi z'Imana zirengagiza gusenga ibigirwamana kwabo, ibategeka kubaga umwana w'intama cyangwa umwana w'ihene kugira ngo bimena amaraso, noneho babashe gucungurwa. Uwiteka Imana ibonye amaraso ibanyureho. Ahangaha niyo jambo ryo mu Baheburayo rero ibice 9 ku murongo waho wa 22. Hano Abaheburayo, mu Baheburayo ibice 9 umurongo waho wa 22 haravuga ngo kuko ukurikije amategeko ibintu byose, hafi ya byose byezwa n'amaraso, kandi amaraso atavuye ntihabo kubabarirwa ibyaha. Mu ngobyi ya Edeni Adamu na Eva babariwe ari uko hamenetse amaraso. Hariya mu Egiputa abisirayeli bari barasenze ibigirwamana, bababariwe ari uko hamenetse amaraso, kandi amaraso avuye ku gitambo kitagira inenge, ituro ingo. Ahangaha bavuga ngo itungo ari intama cyangwa umwana w'intama cyangwa umwana w'ihene biba bitaramara umwaka, byari bitagira inenge kugira ngo bibashe gucungura abisirayeli. Noneho icyo gihe abanyegiputa biganye abisirayeli gusiga amaraso ku nkomanizo no ku ruhamo, bajanye n'abisirayeli ntabwo marayika yabarimbuye. Bishushanya ngo umunyabyaha wese wihanye igihugu cyose yavamo, amahanga yose yakomokaho, ubwoko bwose yabaturukamo, Imana iramwemera. Petero aravuga ati menye neza ko Imana itarobanura ku butoni. Mu mahanga yose umuntu uca bugufi akubaha Imana agakora ibyo gukiranuka, Uwiteka Imana iramwemera. Ibyakoze n'intumwa 10:34 kugeza 35. Ni ukuvuga ngo abanyegiputa bamwe bacungwe hamwe n'abisirayeli kubera kumvira inama za bagenzi bo zo kumena amaraso ku nkomanizo. Ahangaha rero abisirayeli baragenda bariye biteguye, umwana w'intama washushanyaga Yesu Kristo, imitsima idasembuye yashushanyaga ukuri no kutaryarya, imboga zishariye zashushanyaga umubabaro n'uburetwa babonye bari mu Egiputa, akaga ubusharire bw'uwo mubabaro. Imana ibategeka kuremera mu mboga zishariye. Ubwo rero usomye mu Bakorinto ba mbere igice cya 5 umurongo wa 7 havuga ko pasika yacu uyu munsi wa none ari Kristo Yesu. Natwe ubwacu twari dukwiye kurimbuka kubw'ibyaha byacu,
hariya mu Bakolosayi igice ca 2 umurongo wa 23 haravuga ngo Paulo niwe wandika amagambo ngo ubwo mwari mupfuye muzize ibicumuro byanyu no kudakebwa kw'imibiri yanyu, Imana yabahinduranye bazima na Yesu Kristo, imaze kubabarira ibicumuro byanyu byose, noneho ihanagura urwandiko rw'imihango rwabaregaga irukuzaho kurubamba ku musaraba. Ijambo ry'Imana riravuga ngo kandi imaze kunyaga abatware n'abafite ubushobozi ibahemura ku mugaragaro, ibivuga hejuru kubw'umusaraba. Angaha avuga ngo natwe ico byatumariye nuko twari turabo gupfa kandi dupfuye tuzira ibicumuro byacu, ariko Imana iduhindurana bazima na Kristo, imaze noneho kutubabara ibicumuro byacu byose. Yesu Kristo yemera gupfira abacumuye, ababera incungu kugira ngo bave mu bubata bw'isezerano rya mbere, niko byanditswe mu Baheburayo igice ca 9 umurongo wa 15, kugira ngo abari mu bubata bw'isezerano rya kera bacungurwe n'amaraso ya Kristo, kuko iyo hatabaye kumena amaraso ntabwo babarirwa ibyaha. Yesu Kristo niwe Pasika yacu. Twari dukwiriye kurimbuka, twari turabo gupfa, ariko Imana ngo iduhindurana bazima na Kristo, imaze kutubabarira ibyaha byacu n'ibicumuro, ahubwo imaze no guhanagura urwandiko rw'imihango rwaturegaga ikarukuzaho kurubamba ku musaraba, kandi imaze kunyaga abatware n'abafite ubushobozi ibahemura ku mugaragaro, ibivuga hejuru kubw'umusaraba. Umusaraba ni imbaraga zacu. Hariya mu Bakorinto ba mbere igice ca 1 umurongo wa 18 haravuga ngo kubapfu umusaraba kubarimbuka umusaraba ni ubupfu, ariko kuri twe abakizwa ni imbaraga z'Imana. Mu Bakorinto ba mbere igice ca 1 umurongo wa 18 haravuga ngo kubarimbuka ijambo ry'umusaraba ni ubupfu kuri bo, ariko kubakiranutsi bubaha Imana abakizwa ni imbaraga z'Imana. Narizo mpamvu kutubabarira kw'Imana kwagaragariye mu musaraba. Umusaraba rero ni ikintu gikomeye cyatubereye umuhuza w'abari baratandukanye, kwabashe kugira ababiri kubumwe, abanyamahanga n'Abisirayeli kuba ubwoko bumwe muri Yesu Kristo. Ahangaro duhinduka ubwoko bwayo, aho ijambo ry'Imana riravuga ngo turi bande? Turabi Imana yaremye. Imana yaturemeye iki? Ngo yaturemeye imirimo myiza kugira ngo tuyigenderemo muri Yesu Kristo. Iyi mirimo Imana yayiteguriye kera, nizo mpamvu yateguye umusaraba witwa umuhuza w'abanyamahanga n'Abayisirayeli kugira ngo bahinduke ubwoko bumwe muri Yesu Kristo. Noneho rya jambo risohoye ngo muri Yesu ntihakiri umuyuda, ntihakiri umugiriki, ntihakiri umunyamahanga, ntihakiri umwisirayeli, ntihakiri umugore, ntihakiri umugabo, ntihakiri uw'imbata, ntihakiri uw'imudendezo. Abo bose bahinduka ubwoko bumwe muri Yesu Kristo kubw'umusaraba. Yesu rero niwe wabaye Pasika yacu, kuko yabaye igitambo c'iteka kugira ngo tubashe gucungurwa. Nizo mpamvu ijambo ry'Imana riravuga ngo kuko yanyuze mu mubabaro, Abaheburayo 2:18, ngo abasha gutabara abababazwa bose n'abageragezwa. Hariya noneho muri Petero ya mbere 2 umurongo wa 19 haravuga ngo ibyiza nuko twababazwa baduhora gukora ibyiza tuzira umutima utunganiye Imana, kuko na Kristo nawe ngo yaratubabarijwe adusigira icyitegererezo kugira ngo tugere ikirenge muke. Ijambo ry'Imana avuga ngo nta caha yakoze, nta n'uburiganya bwabonetse mu kanwa ke. Yaratutswe ntiyabasubiza, yarakubiswe ntiyabakagisha, ahubwo yaritanze yidaca urwa kibera. Ijambo ry'Imana riravuga ngo ubwe yikoreye ibicumuro byaca bibambanwa ku giti kugira ngo abari abanyabyaha duhinduke gukiranuka kwayo, kandi imibyimba ye aba ariyo adukirisha. Nizo mpamvu Abakorinto ba 2 ibice 5 ku murongo waho wa 20 kugeza 21 haravuga ngo
turi intumwa mu cyimbo cya Kristo Yesu, bisa naho Imana yingingira abazimiye muri twe. Nuko rero turabahendahenda kugira ngo mwiyunge n'Imana, natwe turi mu cyimbo cya Kristo Yesu. Ahangaha aravuga ngo utarigeze akora icyaha Yesu Kristo, Imana yamuhinduye kuba icyaha kugira ngo abari abanyabyaha bahinduke gukiranuka kw'Imana. Bigaragara ko twahindutse abakiranutse kuko kubambwa kwa Yesu, noneho Yesu aba igitambo c'iteka. Na nizo mpamvu ahangaha Yesu Kristo niwe mpongano y'ibyaha byacu, kuko yabaye igitambo c'iteka. Ubwo rero Pasika bisobanura ngo kunyuraho. Ibyaha byacu byatumaga dukandagirwa, twari dukwiriye gukandagirwa, ariko Yesu Kristo aritanga, yanga ko turimbuka kubw'imbabazi ze. Hariya noneho kugira neza kw'Imana umukiza wacu bibonetse, iradukiza itabitewe n'imirimo yo gukiranuka twakoze, ahubwo kubw'imbabazi zayo idukirisha kuhagirwa, niko kubyarwa ubwa kabiri, idukirisha guhindurwa basha ku mbaraga z'umwuka wera, angani ku mbabazi z'Imana. Hari igitambo rero ni Kristo, kandi niwe wabaye igitambo c'iteka. Abatambyi b'isezerano rya kera nabo batambaga uko umwaka utashe, kandi batoranijwe mu iteraniro ry'Abisirayeli. Noneho Abisirayeli bakababarirwa, ariko ijambo ry'Imana mu Baheburayo 5 ravuga ngo umutambyi atoranwa mu bantu kubwo gukora umurimo w'Imana ku bw'abo bantu. Ijambo ry'Imana riravuga ngo atoranwa muri abantu kugira ngo atambe ibitambo n'amaturo, ariko ijambo ry'Imana riravuga ngo agomba kubanza kwitambirira ubwe, none agatambirira n'iteraniro ry'Abisirayeli. Ijambo ry'Imana riravuga ngo akihanganira abanyantege nke n'abatagira ubwenge, kuko nawe agoswe n'intege nke. Yesu rero we ntabwo yari umutambyi nk'abo ngabo. Yesu ntabwo yari agoswe n'intege nke. Ijambo ry'Imana riravuga ngo noneho bumva bavuga ngo nukuri yazutse kandi yabonekeye Simoni. Abantu biyise abahuza b'Imana n'abantu, ariko barapfa ntibazuka. Yesu ari hagati y'abambuzi. Umwambuzi umwe yagize kwizera, aravuga ngo uzajye umuke nugaruka mu bwami bwawe. Hariya Yesu yari hagati y'abambuzi. Luka 23:39 kugeza 43 haravuga ngo Yesu hagati y'abambuzi, umwe mu bambuzi aramutuka, aravuga ngo nturi Kristo umwana w'Imana, ikuraho natwe dukuraha. Ariko undi aravuga ati ntabwo utinya, ntabwo uzi ko tuzira ibyo twakoze, uyu ko ari umuziranenge, twe bakaba badufashe mu murwa twiba twica dukora ibindi byaha, bakatuzana tukaba turi mu rubanza rwacu rukwiriye ibyo twakoze. Kuki utekereje ko twari dukwiriye kuba mu rubanza rumwe n'urwe? Yesu Kristo nta rubanza, nta nico yakoze, ntibamufatanye natwe. Kubera icyo utabaje ngo uyu nguyu azira iki? Ariko Yesu amurebesha amaso y'imbabazi, aravuga ngo uyu munsi turi bubane muri paradizo yera y'Imana. Umuhambuzi amaze kuvuga ngo njyewe uzanyibuke nugaruka mu bwami bwawe, kuko yemeye ko ari umunyabyaha, akemera ko Yesu ari umuziranenge, akemera kwatuza akanwa ke ko Yesu Kristo ari umwami, kandi ko Imana izamuzura mu bapfuye iki gihe yari atarazuka, ariko yumva mu mutima we ko Imana izamuzura mu bapfuye, icyo gihe yakira agakiza, kandi yizera kuzuka ko yavuze ngo uzanyibuke nugaruka mu bwami bwawe. Yesu Kristo aravuga ngo uyu munsi turi bubane muri paradizo. Abantu benshi biyise abatambyi, udufite abatambyi benshi. Abatambyi kandi biyise abahuza b'Imana n'abantu. Muhammad yise umutambyi mu cyimbo cya Kristo, ariko kugeza n'uyu munsi wa none, kuva yapfa muri 632 ntarazuka. Abamushaka bashinga agahanga hasi kabaye umukara, bagumya gushakisha, ariko ntarazuka. Uwitwa William Mirere yise umutambyi w'Imana n'abantu, ariko ntiyarazuka kugeza uyu munsi wa none. Uwitwa Tazi Sharire yarahambwe ntiyazuka kugeza uyu munsi wa none, kandi yari yise umutambyi, avuga ko abamuyoboka bose bazaja mu isi nsha. Uwitwa Sane Myange Muni yise umutambyi, avuga ko ari Eva
ari Adamu wa gatatu, kuko yavuze ngo hari Adamu wa mbere wo mu ngobyi ya Edeni, Adamu wa kabiri ni Kristo, Adamu wa gatatu niwe. Aravuga ngo Eva wa mbere ni wo mu ngobyi ya Edeni, Eva wa kabiri ni uwagombye kuba umugore wa Yesu, niko uwitwa Muni avuga. Yiyita umutambyi w'Imana n'abantu, ashira abantu mu buyobe. Aravuga ngo none umutambyi ngo niwe n'umugore witwa Hani Hakija. Sane Myange Muni ni umutambyi, n'umugore we Hani Hakija nawe ni umutambyi kazi. Bose ngo bujuje inzu y'ubutambyi, bazahuza Imana n'abantu. Ico ni ikinyoma. Muni yapfuye muri 2012, kugeza uyu munsi wa none barategereje ntarazuka. Rero abantu benshi bihaye abatambyi, n'uwitwa Mario Branham, William Mario Branham w'ijambo ryavuzwe, yitaga umutambyi w'abafurere n'Imana, ariko kugeza uyu munsi wa none kuva yapfa ntabwo yigeze azuka. Yesu Kristo yarazutse, n'uyu munsi ni muzima. Niko karusho Yesu Kristo arusha abandi batambyi. Hariya mu Baheburayo ibice 3 haravuga ngo nico gituma bene data bera, mwebwe abafatanije guhamagarwa kuva mwijuru, mukwiriye gutekereza Yesu ari we ntumwa n'umutambyi mukuru w'ibyo twizera, tukabyatura, akiranukira yamutoranije, nkuko Mose yakiranukaga mu nzu yayo hose, kuko Yesu yatekereje ko akwiriye. Izo mpamvu mvuze ngo Yesu Kristo nubwo Mose yakiranukaga mu nzu y'Uwiteka hose, ariko Yesu Kristo aramuruta, kuko ijambo ry'Imana ravuga ngo akwiriye guhabwa icubahiro gikomeye kuri iki cya Mose, kuko icubahiro c'umwubatsi kiruta ic'inzu. Nuvuga ngo rero niba Yesu Kristo yarapfuye akazuka ku munsi wa gatatu, nta wundi mutambyi wigize umutambyi wazutse ku munsi wa gatatu. Mose ntabwo yazutse, William Mario ntabwo yazutse, Madame White ntabwo yazutse, Mahome ntabwo yazutse, Charles Taze ntabwo yazutse. Nubwo abantu benshi babaha icubahiro nk'icumuhuza w'Imana n'abantu, ariko Yesu Kristo yarazutse kandi uyu munsi ni muzima. Narizo mpamvu ryaje muri bango bumva bavuga bati nukuri umwami Yesu yazutse kandi yabonekeye Simoni, nuko ari we wenyine mu mateka yose wazutse. Igituma ruta abandi batambyi bose mu Baheburayo igice ca 10 n'umurongo wa 13 haravuga ngo none ubwo amaraso y'ihena n'ay'amapfizi y'ivu y'inka yiriza iyo biminjagiwe kubahumanye, ko byezwa umubiri ugahumanuka, nkanswe amaraso ya Kristo witambiye Imana utagira inenge, kubw'umwuka w'iteka ntazarushaho guhumanura imitima yanyu, akayezaho imirimo ipfuye, kugira ngo mubone uko mukorera Imana ihoraho. Bisobanura ngo Yesu Kristo kuko yazutse niwe wenyine twiringiye, kandi niwe wenyine uhesha ubugingo. Abandi batambyi bose barapfuye ntibazuka, ababategereje ntibazababona, ahubwo ico bazabona ni ukurimbuka kw'iteka. Hano muri Abaheburayo igice ca mbere umurongo wa mbere abango, kera Imana yavuganirije na basogokuruza mu kanwa k'abahanuzi. Hano ku mirongo wa kabiri ko nico gituma dukwiriye kurushaho kugira umwete wo kwita ku byo twumvise, kugira ngo tudatereganwa tukabivamo. Abumvise Yesu Kristo rero nk'umutambyi n'umuhuza w'Imana n'abantu, nibo wenyine wabashe kurokora wa mwambuzi ku musaraba. Iyo umuntu yemeye ko ari umunyabyaha, akemera ko Yesu Kristo ari umuziranenge, akemera ko akatuza akanwa ke kw'Imana yazuye umwana wayo mu bapfuye, none akizera kuzuka azakizwa. Nta wundi twaboneramo agakiza. Hano mu Byakozwe n'Intumwa ibice byaho ni 4, Ibyakozwe n'Intumwa turebe ibice 4 umurongo waho n'uwa 11 n'uwa 12 aravuga hati, Yesu niwe buye ryahinyuwe namwe abubatsi,
kandi ryahindutse rikomeza imfuruka, kandi nta wundi agakiza kabonerwamo, kuko ari nta rindi zina munsi y'ijuru ryahawe abantu dukwiriye gukirizwamo uretse irya Yesu Kristo. Mu izina rya Mahome abantu ntibakizwa, mu izina rya Shareta Ziruseri ntabwo abantu bakizwa, mu izina rya Madame White ntabwo abantu bakizwa, mu izina rya William Mario ntabwo abantu bakizwa, mu izina rya William Mire ntabwo abantu bakizwa, mu izina rya Sani Myange Buni ntabwo abantu bakizwa, ariko mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti abantu barakizwa. Imana yacu ishimwe kandi habwe icubahiro. Twumve ko ari we mutambyi ukomeye kandi akaba yaritambye rimwe. Nizo mpamvu mu Baheburayo igice ca 7 umurongo wa 11 haravuga ngo kuko abandi batambyi batabashe guhesha iteraniro ry'Abisirayeli gutungana, nta wundi mutambyi wahesha abantu gutungana kwiteka nka Yesu Kristo. Nizo mpamvu avuga ngo niba gutunganwa kose kuba kwarazanywe n'ubutambyi bw'Abalewi kwariho mu gihe cabwo baherwaga amategeko, niki catumye kundi mutambyi abonekaho mu buryo bwa Melikisedeki utaboneka ko ari mu buryo bwa Aroni? Ijambo ry'Imana avuga ngo iyo ubutambyi bihindutse nuko ubutambyi bwahindutse n'itegeko naryo rikwiriye guhinduka. Ahangaha ku murongo waho wa 18 aravuga ngo itegeko rya mbere ryahindutse kubera intege nke n'umumaro muke, iby'abatambyi byari bifite akamaro ariko Yesu Kristo arabiruta, ibya Mose byari bifite akamaro ariko Yesu Kristo aramuruta. Abatambyi binjiraga mu ihema binjiranye amaraso atarayabo, bagiraga akamaro kuko iteraniro ry'Abisirayeli ryarababarirwaga nabo bakababarirwa, ariko Yesu abarusha akamaro kuko yinjiye ahera h'ijuru kandi akitamba rimwe kugira ngo abe igitambo cy'iteka. Imana yacu dusangiye umunsi wa none, twemere Yesu Kristo ko ari umuziranenge, twemere Yesu Kristo twatuza akanwa kacu ko Yesu Kristo ari umwami kandi ko Imana yamuzuye mu bapfuye. Twatuza akanwa kacu, twemere ko turi abanyabyaha kandi twizere kuzuka k'umwami wacu Yesu Kristo, kugira ngo mu gihe gito nagaruka mu bwiza bwe tube twaramuhanze amaso, twariteguye kugaruka kuko twamwizeye. Nta rindi zina ryahawe abantu hano mu isi, nta rindi zina abantu babasha gukirizwamo uretse irya Yesu Kristo w'i Nazareti. Nizo mpamvu uwizeye uwo mwana afite na se kandi afite ubugingo buhoraho. Pasika rero bisobanura ngo gusimbuka mu buryo bwo kunyuraho. Simbuka rero mu buryo bwo kunyuraho kugira ngo ubashe gucungurwa. Mu ngo bya Edeni bari bakwiye kurimbuka, Imana ikoresha gusimbuka kugira ngo bacungurwe. Abisirayeli bavuye mu Egiputa bari bakwiye kurimbuka, ariko Imana ibanyuraho irabakikira ku bw'amaraso y'amatungo kugira ngo bacungurwe. Ariko ku bwa Yesu Kristo wahindutse Pasika yacu agahinduka igitambo cy'iteka, nizo mpamvu abamwizeye bose bafite ubugingo muri we. Imana yacu dusange twumve ko Pasika yacu ari Yesu Kristo kandi ko kubwe tubazabasha gucungurwa. Tubyambaje mu izina rya Yesu, amena. Ni Pasteur Mpazibirego Pierre ubagejeje ubutumwa bwiza bwa Pasika. Pasika yacu ni Yesu Kristo, Pasika yacu ni umwana w'intama utagira inenge, Pasika yacu ni igitambo cy'iteka. Kuri nimero ya WhatsApp 0786696620 ni Pasteur Mpazibirego. 0786696620 kuri channel ya gusenga everyday. Muzahabwa ubutumwa bwiza bwa Pasika. Ndabifuriza rero Pasika nziza abari mu mahanga yose, abari mu bihugu bitandukanye, abatwegereye n'abatatwegereye, abo duhuje n'abo tudahuje, abo bose ndabifuriza umunsi mwiza wa Pasika. Mugubwe neza mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amena. Gusenga everyday, gusenga buri munsi. Nusenga uzanesha, nunanigwa gusenga uzaneshwa. Senga.